Turahari kaze muri amakuru mujya kugezwaho nanjye Leonci Kanzayire. Nkuko nari mbikomojeho mu ngingo z'ingenzi abagize komisiyo yitiriwe Prof Vincent DUCLERT yacukumbuye uruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe abatutsi baratangaza ko bifuza gushyiraho ikigo mpuzamahanga cy'ubushakashatsi kuri jenoside yakorewe abatutsi mu rwego rwo kurushaho kumenyekanisha amateka nyayo ya jenoside yakorewe abatutsi ndetse no guhangana n'ihakana n'ipfobya rya jenoside. Ibi ni nyuma y'ibiganiro byahuje abagize iyo komisiyo ndetse n'ubuyobozi bw'imiryango y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Ni inkuru twateguriwe na Divin Uwayo na Bienvenue Mbarushimana. Professeur Vincent DUCLERT uri mu Rwanda n'itsinda ryakoze iyi raporo yabonanye n'abayobozi b'imiryango y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi nkayibuka Avega ARG na JARG bagirana ibiganiro ndetse abashyikiriza kopi ya raporo ya komisiyo DUCLERT ari kumwe na bagenzi b'umunani bari muri komisiyo y'Ubufaransa yacukumbuye uruhare rw'icyo gihugu muri jenoside yakorewe abatutsi. Professeur DUCLERT yasuye kandi urwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi rwa Nyanza ya Kicukiro ndetse n'ubusitani bwitiriwe kwibuka Jardin de la Mémoire. Professeur Vincent DUCLERT avuga ko we na bagenzi be bifuje guhura n'ubuyobozi bw'imiryango y'abarokotse jenoside kugira ngo bashimangire ubufatanye ngo kuko ubushakashatsi bugamije kumenyekanisha ukuri ku mateka ya jenoside yakorewe abatutsi bugomba gukomeza. C'était leur dire combien nous avons souhaité travailler en faveur de la vérité. Twifuzaga kubagaragariza ko ibyo twakoze twabikoze tugamije gushyira ukuri ahagaragara kabone nubwo ari ukuri kwabaje ku gihugu cyacu. Ariko nanone ko mu Faransa nyabyo n'ukwemera ukuri ugaharanira ko amahano nk'aya atakwisubiramo kuko twagaragaje uruhare ruremereye kandi rw'agahomamunwa abategetsi b'u Faransa bagize mu mugambi wagejeje u Rwanda kuri jenoside yakorewe abatutsi. Ariko nanone icyo tuvuga n'uko ubushakashatsi bugomba gukomeza kandi ko ukora ari kumwe bityo ukwiza ari inshingano dukwiye gufatanya kuko ari ingenzi. Ni ibintu byakiriwe neza n'imiryango y'abarokotse jenoside kandi ngo hari imishinga migari impande zombi zifuza gufatanya nk'uko perezida w'umuryango yibuka Egide Nkuranga abisobanura. Icya mbere komisiyo DUCLERT yahaye agaciro imiryango y'abacitse ku icumu mu gikorwa bakoze. Icya kabiri tubibonyemo ni ubufasha kuko iriya raporo nubwo bari barayitanze n'ahandi nk'uko bivuze ariko natwe baraduhaye bigaragaza yuko bifuza yuko ibirimo tuzaba muri bamwe bazabikoresha kandi nyirango twanabiganiriyeho ariko noneho hari nibyo bifuza yuko byakomeza nyuma yo gusohoka kwa raporo kandi bifuza ko tuzakorana. Muri raporo hari recommendation batanze yuko habaho bashyiraho Centre International de Recherche i Burayi muri Paris ariko bifuze ko nyine twabafasha kwishyiraho kuko ibyo bazakora cyane cyane ni ubushakashatsi bushingiye kuri jenoside yakorewe abatutsi. Ni cyo kintu cya mbere bifuza yuko dukomeza gukorana. Mumbwirwa ruhame y'amateka yavugiye ku rwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi rwa Kigali tariki 27 Gicurasi uyu mwaka Perezida w'Ufaransa Emmanuel Macron yasabye ibindi bihugu gushyira ahagaragara inyandiko zifite aho zihuriye n'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi kugira ngo ubushakashatsi bukomeze mu nyungu z'ukuri n'ubutabera. Avec humilité et respect à vos côtés ce jour je viens reconnaître nos responsabilités. Uyu munsi mpagaze iruhande rwanyu nciye bugufi kugira ngo nemere uburemere bw'uruhare twagize. Ni nako kandi tugomba gukomeza ubucukumbuzi no kugaragaza ukuri binyuze mu murimo unoze w'abashakashatsi n'abahanga mu mateka. Kwemera mu mateka ni ugukomeza gutanga ubutabera dukora ku buryo nta muntu ukekwaho jenoside n'umwe wacika ubutabera. En nous engageant à ce qu'aucune personne soupçonnée de crime de génocide ne puisse échapper au travail des juges. Komisiyo DUCLERT ishyikirije raporo yayo imiryango y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi nyuma yo kuyigeza kuri Perezida Paul Kagame ndetse na mugenzi we Emmanuel Macron ndetse ikaba yaranakiriwe neza na guverinoma z'ibihugu byombi kimwe na raporo MUSE iyo yakozwe ku busabe bwa guverinoma y'u Rwanda. Divin Uwayo, Televiziyo Rwanda. Minisitiri w'intebe Dr. Edouard Ngirente kuri wa gatatu yakiriye mu biro bye umuyobozi nshingwabikorwa w'ikigega mpuzamahanga cy'imari ni Bwana Ivo Andrea Rivello. Ibiganiro byabo bikaba byibanze ku ngaruka z'icyorezo cya COVID-19 cyugarije isi, ingaruka zacyo ku bukungu bw'ibihugu muri rusange. Inkuru irambuye yateguwe na John Gakuba.
Minisitiri w'Igenamigambi Dr. Uziyandagijimana wari umuherekeje yavuze ko ibyo biganiro byanagarutse ku mubano w'u Rwanda n'iki kigega cya IMF ndetse no ku bukungu bw'igihugu cy'u Rwanda muri iki gihe cya COVID-19. Aha atangaza ko IMF hari ibyo yafashije u Rwanda ngo ruhangane n'ingaruka z'iki cyorezo. Akaba rero yari mu ruzinduko rwe rwa mbere hano mu Rwanda, amaze kujyana ikiganiro na nyakubahwa Minisitiri w'Intebe ku mubano hagati y'ikigega mpuzamahanga cy'imari IMF n'u Rwanda ndetse no ku bukungu bwacu bw'igihugu cyacu muri iki gihe cya COVID-19 ndetse n'uburyo buriho muri kiriya kigega bwo gufasha ibihugu harimo n'u Rwanda. IMF ifasha ibihugu mu gukurikirana politiki z'ubukungu ari nayo nshingano yayo ya mbere. Iya kabiri ngo ibihugu bigize ihungabana ry'ubukungu irabifasha cyane cyane iyo habaye icyuho mu bwizigame bw'igihugu mu mafaranga y'amahanga byifashisha mu kwishyura cyangwa gutumiza ibintu hanze. Iyo bimeze bityo IMF ngo itanga inguzanyo iciriritse ifasha ibihugu kugira ngo icyo cyuho kizibwe. Umuyobozi nshingwabikorwa wa IMF Ivo Andriana Revelo agaruka ku bukana bwa COVID-19 ku bukungu bw'ibihugu yasobanuye ko bakora ibishoboka byose kugira ngo ubukungu bw'ibihugu biri mu nzira y'amajyambere butarushaho kuzahara bitewe no kubura inkingo zayifasha kurinda abaturage. We should win this pandemic together. Nta n'umwe wabona intsinzi buri muntu atayibonye. Kuri ubwo tugomba gufatana urunana tugashakira intsinzi hamwe mu guhashya iki cyorezo. Ni muri urwo rwego ishami ryacu rishinzwe ubukungu ryagerageje gukora ubuvugizi bugamije kuboneka kw'inkunga ihagije itari Afurika gusa, ahubwo n'ibindi bihugu bidafite amikoro ahagije y'ubukungu. Afurika ikabiza ku isonga mu bihugu bizabona iyo nkunga. Continents that will benefit from it. Kuva u Rwanda rwatangira guhangana n'icyorezo cya COVID-19 guhera mu mwaka ushize, IMF yaruhaye inguzanyo y'amadolari asaga miliyoni 200 ku nyungu ya zero. Bwana Ivo Andriana Rivelo ahagarariye IMF mu bihugu 23 bya Afurika n'u Rwanda rurimo. John Gakuba, Televiziyo Rwanda, i Kigali. Kuri uyu wa kane tariki ya mbere Nyakanga mu Rwanda haratangira kubahirizwa ingamba nshya zo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Muri aka kanya tukaba twakiriye umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP Jean Bosco Kabera. Fande, mwiriwe neza? Mwiriwe neza. Ejo rero haratangira kubahirizwa ingamba nshya, hashobora kuba hari abantu batasobanukiwe neza izi ngamba nshya uko ziteye. Mwafasha abantu kumva neza ejo ninde uzakora, ninde wemerewe gukora, bizagenda bite kugira ngo ejo mu gitondo abantu bazabe biteguye? Mwakoze cyane kudutumira. Dushingiye ku itangazo ry'ibyemezo bya leta ryasohotse tariki 29 Kamena 2021 rishyiraho ingamba nshya ziyongera ku zari zisanzwe mu kumirikizo cya COVID-19. Polisi y'u Rwanda iributsa abaturarwanda izi ngamba nuko zizashyirwa mu bikorwa mu gihe cy'ibyumweru bibiri uhereye ejo tariki ya mbere Nyakanga. Ingamba zireba buri wese mu gihugu. Ingendo zirabujijwe kuva saa 12 z'umugoroba kugeza saa 10 za mu gitondo, kandi ibikorwa byemewe gukora bizakomeza bifunge saa 11 za nimugoroba. Gahunda rero nigera mu rugo saa 12 bose babireba. Polisi ntabwo izihanganira abantu batangiye kuvuga ko kugera mu rugo saa 12 z'umugoroba ari kare cyane, bityo bakaba bateganya ko bazava ku kazi cyangwa aho bakorera bakagorobereza muri karitsiye zabo ngo bategereje kubwira kugira ngo bajye mu ngo zabo. Abantu barakangurirwa kutagira ingendo, kudakora ingendo zitari ngombwa. Ingendo hagati y'umujyi wa Kigali n'intara ndetse n'uturere dutandukanye zirabujijwe uretse izizakorwa kubera impamvu z'ubuzima cyangwa za serivisi z'ingenzi. Icyakora imodoka zitwara ibicuruzwa zemerewe kugenda mu turere hose, ariko ntizitware abantu barenze babiri. Amateraniro rusange harimo ubusabane, ibirori bitandukanye byaba bibera mu ngo n'ahandi hose birabujijwe. Imihango y'ubukwe irasubitse. Turasaba abaturarwanda bose kudatumira abantu gusurana, guhindura ingo zabo tubari, kuko ahuriye abantu benshi buri gihe ibyo byo kwiyongera byiyongera byo kwandika icyorezo no kujya kwirakwiza. Amashuri yose harimo kaminuza arafunze, utubari turafunze. Ibikorwa by'imikino ngororamubiri, ibigo bikoresha ibikorwa by'imikino ngororamubiri
za gimu birafunze ariko umuntu ukora siporo ku gitike ahantu hanze iremewe imikino y'amahirwe irabujijwe piscine za spas zizakomeza gufungwa ariko abacumbitse mu hoteli bashobora kuzikoreramo ariko berekanye ko bipimishije COVID-19 ibikorwa by'inzego zikorera bizakomeza ariko buri rwego rukoresha abantu 50% bose kandi abandi bakorera mu rugo amasoko amaduka ubucuruzi bikorwa mu dusantire bizakomeza gukora ariko hajya hasimburana umubare w'abantu 50% bw'abakoreramo umubare w'abitabira ikiriyo nta ugomba kurenga abantu 10 cyarimwe naho imihango yo gushyingura ntigomba kurenza abantu 30 imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange zemerewe kubatwara ariko ntizigomba kurenza abantu 50% bijyanye n'imyanya zagenewe yo kubatwara moto n'amagare zemerewe gutwara abantu ariko bubahiriza amabwiriza y'isuku buri gihe ibikorwa by'ubukerarugendo birimo amahoteli abashinzwe kuyobora ba mukerarugendo na serivisi zo gutwara ba mukerarugendo bizakomeza ariko bubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 kwambara agapfukamunwa neza guhana intera gukaraba intoki no kwirinda kujya ahateranira abantu benshi ndetse n'ahantu hafunganye hatinjira umwuka uhagije ni inshingano za buri wese mu rwego rwo kwirinda kino cyorezo n'ikwirakwira ryacyo ingamba zihariye ziri mu mujyi wa Kigali n'utundi turere 8 aritwo Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo Burera Gicumbi na Musanze mu ntara y'Amajyaruguru Rwamagana na Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba ndetse na Rutsiro na Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba icyambere inama zose zirabujijwe icya kabiri insengero zirafunzwe icya gatatu ibiro by'inzego za leta n'izabikorera cyangwa se public and private offices birafunze abakozi bazakorera mu ngo kereka abatanga serivisi z'ingenzi zibasaba ko kujya aho basanzwe bakorera abakoresha barasabwa kubahiriza ibwiriza kandi iribwiriza rizasubiza ikibazo abantu benshi bajya bibaza kijyanye n'umuvundo w'ibinyabiziga mu gihe amasaha yo gutaha ageze cyane cyane ko byumvikana ko abantu benshi bazaba bakorera mu ngo zabo turatekereza ko abantu bazaba bagenda ari bakeye icyakane restaurant zemerewe gukora zizajya zitanga service gusa ijyanye no gutahana ibyo bakeneye take away nta muntu wemerewe kwicara muri restaurant ngo afate agire ibyo hafatira ingamba zihariye zireba utundi turere 19 aritwo Gisagara Huye Muhanga Nyamagabe Nyanza Nyaruguru na Ruhango two mu ntara y'Amajyepfo Gakenke na Rurindo two mu ntara y'Amajyaruguru Bugesera Gatsibo Kayonza Kirehe na Ngoma two mu ntara y'Iburasirazuba ndetse na Karongi Ngororero Nyabihu Nyamasheke na Rusizi two mu ntara y'Iburengerazuba icyambere inama zikorwa imbona nkubone physical meetings ziremerewe ariko umubare w'abazitabira ntugomba kurenga 30% by'ubushobozi bwaho zakirirwa kandi aba azajya bazijyamo bagomba kwipimisha COVID-19 amasaha 72 mbere y'uko ziba icya kabiri ibikorwa by'inzego za leta bikomeje gukora ariko buri rwego rugomba gukoresha abantu 15% by'umubare w'abakozi bose kandi abandi bakozi bakorera mu ngo bakagenda basimburana icya gatatu restaurant na cafe zizakomeza gukora ariko ntizirenza abantu kwakira abantu 30% by'ubushobozi bwazo cyangwa aho zibakirira habugenewe icyakane insengero zahawe uburenganzira bwo gukora kuko zuje ibisabwa mu rwego rwo kwirinda COVID-19 zizakomeza kwakira abantu ku kigero cya 30% by'ubushobozi bwazo icyanyuma polisi y'u Rwanda ifite ubushobozi n'ububasha bwo kugenzura ishyirwa mu bikorwa ry'amabwiriza ifatanyije n'izindi nzego kandi abazarengaho bazabihanirwa hanyuma uko ingamba zagiye zifatwa n'ubundi hakunze kugaragara abantu bagenda bafatwa na polisi kubera kwica amasaha wari ubikomojeho ati polisi ntizihanganira umuntu uvuga ko saa 12 ari kare ese hari ingamba zidasanzwe polisi yabiteganya ku buryo saa 12 ejo abantu bazaba bageze mu ngo zirahari cya mbere nk'uko wabyumvise hari ibikorwa bigomba gufunga saa 11 ibyo rero polisi zakora n'izindi nzego irebe ko abantu bafunze kare za business zabo cyangwa n'ibindi bakora icya kabiri nuko abantu turabakangurira kugira ngo bakoreshe imihanda yose ihari bakore gahunda zabo bamenye aho batuye naho bakorera bamenye igisabwa kugira ngo babe bahagenze icya gatatu ngira ngo twakivuze hari ibintu bigenda bivuga yuko abantu kujya mu rugo saa 12 ari kare bagombe kumva rero yuko ahubwo basabwa kugera mu rugo hakiri kare hagaragara kubera yuko abantu bavuga yuko cyangwa se bibeshya yuko bazajya muri karitsiye bakagoroberezamo bya bindi bajya bavuga bati ariko bamfashe na indi hafi yo mu rugo
ariko hari harenzeho iminota 5. Iminota 5 irenze ku isaha 12 ibarenze ku mabwiriza. Ariko yuta iri hafi yo mu rugo utari wanagerayo ntibabe bakagezeyo. Aho rero abapolisi bazabasangayo kandi bazabwira bazabagira inama cyangwa se niba nangombwa bafate ko bagomba kuba bageze mu rugo. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera wadusobanuriraga ingamba nshya zizatangira kubahirizwa ku munsi w'ejo. Tukivuga kuri COVID-19 rero abanyeshuri bo mu mashuri abanza n'ayisumbuye bagiye kujya mu biruhuko bakaba bavuga ko bazitwararika cyane kugira ngo birinde icyorezo cya COVID-19 ndetse n'icyo ari cyo cyose cyatuma bongera kumara igihe batiga nk'uko byabagendekeye mu mwaka ushize. Inkuru irambuye na Bosco Kwizera. Baburi simbi kwa mwaka wa 5 w'amashuri yisumbuye aritegura gutaha akajya mu biruhuko. Naho Anne Petite Niyosenga we azasigara ku ishuri itegura ikizamini cya leta gisoza amashuri yisumbuye. Bombi bavuga ko azaramuye imyitwarire itandukanye cyane niyo bari basanzwe bamenyereye mu bindi biruhuko. Impungenge zo turazifite kuko iyo tubona abantu 400-600 bahora bandura COVID tugira impungenge nkatwe nk'abanyeshuri tugiye gusohoka. Ariko nyine icyizere cyo kirahari tugomba gushishikariza abantu batambara upfukamunwa neza ko babwambara neza kugira ngo twirinde ko icyorezo cyaguma gukwirakwira hose. Ikintu kiruhuko cyatandukanye cyane n'ibindi biruhuko najyaga ngira kubera ko nk'ubu ngubu hari gahunda najyaga ngira z'amahugurwa, kwitabira amahugurwa runaka, amakamps runaka, ariko ubu bitagiye kongera kubaho cyangwa se nk'umuryango kuba twafata tugasohoka tukajya ahantu runaka tukabasha kwishimana no kunezerwana, ariko ubu ntabwo bigiye kuzaba bitewe n'uko ino corona ikomeje kuzamuka bigiye kudusaba kuguma mu rugo. Umuyobozi w'ishuri ryisumbuye rya Lisedo Kigali Masabo Martin ahigeze kugaragara abanyeshuri 18 banduye COVID-19 ndetse na mugenzi we Padiri Faustin Shubijeho uyobora College Saint Andre bavuga ko ari ngombwa ko abanyeshuri bagiye mu biruhuko kimwe n'abazasigara ku ishuri bagomba kwitwararika cyane kugira ngo batandura iki cyorezo. Hari abandi bataha bajya mu ntara n'umugoroba barabagurira tuki ejo rero babatware none ari ababyeyi basaba kugira ngo babatware none nabyo birafasha kugira ngo kugira ngo ntihabe bya bigroupe binini by'abantu ejo aho kugira ngo babe benshi bazabagabanutse kubera aba bana baba bagiye. Abana bacu bose baba mu ruru rugo ntekereza ko kuba abandi bagiye urumva ko n'intera ziragabanya kuko wenda begeranaga. Gahunda tubafitiye rero n'ugukomeza kubafasha kwiga neza bitegura ibyo bizami, dufite timetable ibigenga hatagize igihinduka turiteguye nta kibazo. Ababyeyi barimo Nadine Murisa ndetse na Kayitesi Yvonne bari baje gucyura abana babo bemeza ko bazagerageza kubarinda kugendagenda kugira ngo bitabakururira kwandura COVID-19. Natwe tuzi ko hanze bimeze nabi, COVID imeze nabi, icyo tuzakora natwe tuzabafasha tubarinde mu rugo bagume mu rugo. Ntago ari umwanya wo kuzenguruka cyangwa banyure imande zose, tuzagumana nabo mu rugo tubarinde tubakurikirane mu rugo. Icyo bakora ni ukuganira bagacatinga ku matelefoni, ariko kujya gusurana physically ntago babyemerewe, kandi no kuva mu rugo kereka hari ikintu gihambaye bagiye gukora ubundi bagomba kuguma mu rugo. Umwe mafata ibipimo by'abaza kwisuzumisha COVID-19 mu bitaro bya Croix du Sud Ishimwe Thierry Samuel avuga ko bagenda basanga urubyiruko rwandura ku bwinshi. Ni gake cyane turi kubona urubyiruko ku bushake bwabo baza bavuga ati reka nze kureba uko magaze. Imibare itwereka yuko urubyiruko barayifite benshi cyane. Baza barembye amaze umunsi afite wa mutwe udakira yararanye akabeho mu buriri. Ayumva babara mu ngingo akubwira ati nge ni gripe. Minisitiri w'Uburezi Dr. Uwamariya Valentine arasaba ababyeyi n'abanyeshuri kwirinda ko abo bazakora ikizamini cya leta iyo tariki yagera baramaze kwandura COVID-19. Abana ubwabo barabanza birinde bakurikize amabwiriza, ariko nabo ababyeyi bazi ko bafite abana bitegura ibizamini bya leta badufashe kubarinda kugira ngo ya matariki ibizamini bizaberaho atazagera ugasanga hari umwana warwaye utabasha kujya gukora ibizamini. Ababa mu bigo nabo ubwo bo turakorana n'ubuyobozi bw'ibigo kugira ngo nabo bakomeze babungabunge. Ibi byumweru bibiri tubonye bibi byumweru byo kuvuga ngo turirinze bihagije abanyeshuri bazakora ibizamini barabungabunzwe mu muryango nyarwanda aho bavuka aho batuye abari mu bigo abayobozi b'ibigo bitaye ku mabwiriza ku buryo igihe abana bazajya gukora ibizamini bya leta bazaba ari bazima. Kuri wa kane nibwo abanyeshuri biga mu mashuri yisumbuye batangira gutaha iwabo
abitegura ibizamini bya leta biga bataha bazasubirayo aribyo bagiye gukora gusanaho abiga bacumbikirwa baragumayo kugeza barangije ibizamini bya leta kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Abanyeshuri rero bagiye mu biruhuko uretse abafite ibizamini, ese abarimu bo barasabwa iki muri ibi bihe? Ministre w'uburezi Dr. Uwamariya Valentine arasobanura uko abarimu nabo bagomba kwitwara muri ibi bihe bidasanzwe. Abarimu benshi bahise bagaragaza ngo se ko musohoye gahunda yo gutwara abanyeshuri, abarimu mukabamubaretse. Turasaba yuko abarimu babanza bakareka abanyeshuri bagataha, cyane ko nkuko twa tubivuze ibizamini byarangiye umunsi. Hakurikiyeho gahunda yo gukosora. Abana ntago batahanye indangamanota, hagomba gukosora bakegeranya amanota. Kuturere tutafunzwe biroroshye kujya ku ishuri bagakomereza akazi ku ishuri. Kuturere twafunze ubwo birasaba guterura impapuro z'abanyeshuri bakoreyeho bakaguma mu rugo, ariko n'ubundi bakosora kugira ngo bazatange amanota y'abanyeshuri. Aho abanyeshuri bigaga ndetse n'abarezi barereraga mu ishuri rya IPR Nyandungu ni mu mujyi wa Kigali baravuga ko bahangayikishijwe no kuba iryo shuri ryabatunguye rikavuga ko rigiye gufunga burundu. Ibindi kuri inkuru turabyezwaho na Bienvenue Damtus. Ni mu rwunge rw'amashuri rwa IPR Nyandungu, Association Islamique pour la Promotion de l'Education, ahazwi nko kwa Haji. Kuri wa gatatu abanyeshuri bari bigabije ibiro by'ubuyobozi bw'iryo shuri bishyuza amafaranga bavuga ko ari hagati ya 20 na 40 bishyuye mu bihe bitandukanye ngo bazabashe gukora ibijyanye n'amasomo asaba ko bashyira mu ngiro cyangwa se pratique n'amafaranga y'ingendo shuri hirya no hino mu gihugu. Ikigo nyamara ngo cyatangaje ko itariki ya 30 Nyakanga muri uyu mwaka iryo shuri rizafunga imirimo yaryo burundu. Ni mu gihe kandi guhera kuri uyu wa kane amashuri yose arabafunze mu rwego rwo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Abanyeshuri rero bavuga ko kuri uyu wa gatatu ariwo munsi bari basigaranye wo kwishyuza amafaranga yabo. Biratubabaje nubwo gifunze, ni ikigo twakundaga, twamenye amakuru yuko yagurishije ikigo, kandi deja natwe yarabitubwiye umunsi washize. Uvanga abanyeshuri bose, hafi ya bose, aturimo amafaranga 40,000. Ingaruka ziri kutugeraho ni uko kuba yarafunze ikigo bidutunguye atarabiduteguje mbere. Hari bamwe bagiye kurisika kujya ku bigo badafite ubushobozi cyangwa se guhindura ibigo batabiteganyije. Byibura ari kutubwira mbere y'umwaka tumwaka utaha ntabwo ikigo kizakora, ariko we yaduhaye impamvu ze, ntacyo twazihinduraho nk'abanyeshuri. Ibyifuzo byacu nk'abanyeshuri ni uko mbere y'uko afunga ikigo cyangwa se avuga ko afunze ikigo kiwe asubiza amafaranga. Turifuza ko batwishyura amafaranga yacu ya pratique, turifuza ko banadusubiza telefone zacu kuko amafaranga yacu bimaze n'igihe. Nimba batari tujyane muri trip kubera zino mpamvu za COVID bakadufasha bakadusiza amafaranga yacu. Ni kuba ikigo cyafunzwe babitumenyesheje rero, narwo twari tubizi ngo tubanze basi gutegura dushaka ibigo. Murabona n'iki cyorezo cya COVID gushaka ibigo bizatugora. Nibyo ntabwo bivuga ko bataduheza amafaranga yacu, ngo banzaduheze amafaranga yacu batwishyure. Baraduhakanira baratubwira ati ntabwo izaba ku bijyanye n'ayo mafaranga, nta nayo tuzabasubiza. Icyo mwakora cyose nk'ibyo 10,000 twatanze stage twakoze, ibyinshi ni ibintu n'umuntu uwo ari we wese yamenya, nabwo twagiye tubikora umunsi umwe. Umwe mu babyeyi barera muri iri shuri Alphonse kubw'Imana nawe yemeza ko nk'ababyeyi batunguwe no kumva ko iryo shuri rigiye gufunga, bakibaza aho bazerekeza abana babo. Ni ikibazo natwe cyadutunguye kuko hagi twamuhaye abana ngo turereye ngo abo bana ahagaritse gutya ataraduteguje atarigeze atubwira ati mfite n'ikibazo kimeze gutya, turaberekerana ahagana hehe. Ikindi nanone ni uko abana bamwe mu bigayo murabona turi mu bihe bya COVID, nta cyangombwa na kimwe basezereye abahaye. Gushaka amashuri byagombye gukorwa ubu, nta mubyeyi ufite umwanya wo gushaka amashuri. Aho bana turabajyana hehe? Byashoboka ko avuga ati sinongera kwakiraho mu wa kane, ndafataho mu wa gatanu n'abagiye mu wa gatandatu bige barangize, none hakinga ikigo rwose. Umuyobozi w'iri shuri rya IPR Nyandungu dushimiye Imana Jean Damascene wavuga ko nta mafaranga ikigo kigomba guha abanyeshuri kuko ayo batanze yose akwiye muri minerivare, kandi ko hari ibindi bigo bashakiye abo banyeshuri bizabakira. Nta mafaranga ikigo kivuga ngo cyagombaga kubaha, kuvuga ngo ni minerivare abana batanga bisanzwe muri ya masomo yabo. Noneho ya minerivare batanga bakabasha kubona serivisi
serivisi zijyana n'ubure zijyana n'uburezi nuko ariko nta mafaranga avuga ngo hari amafaranga abanyeshuri bagombye ngo ikigo cyagombye guha abanyeshuri ni ntuza bisanzwe menerivare basanzwe batanga noneho ikabafasha gukwiga muri ya masomo tujya ku kigo cya apayeri baratwemera ko imyanya bayifite tujya no ku kigo cya isanya rugunga batwemera ko imyanya bayifite ndetse batubandikira niba ro batwandikira niba ari witwemerera yuko abo banyeshuri biteguye kubakira uhagarariye ishuri muri rw'amategeko rwa Gasana Saidi uzi ku izina rya Haji avuga ko impamvu yo kurifunga zishingiye ku kibazo cy'amikoro make ndetse n'imyenda ribereyemo amabanki n'abakozi nabashimangira ko nta mafaranga bafitiye abanyeshuri kigo tugikora tugitangira kugikoresha hari amadeni twafashe hari n'abakozi tugomba guhemba yewe hari n'ikigo ni ikigo cya tekiniki kigomba kugura ibikoresho by'abakozi ibyo byose rero iyo ubona amafaranga winjiza nasohoka ari menshi nadashobora kubihaza uhitamo guhagarika umurimo ni ukuvuga iki rero ikigo tugihagaritse kubera dufite imyenda ya banki twayitanze 2014 kugeza ubu amafaranga twarishyuye kugeza igihe bitunanira ubwo kihaza muri aya mafaranga kugira ngo gihembe cyishyure urwunge rw'amashuri rwa IPR Nyandungu rwari rufite abanyeshuri bagera kuri 600 bienvenue dame tusi televiziyo Rwanda Kigali kongiye kubaha ikaze mu makuru ya televiziyo y'u Rwanda kuri uyu wa gatatu perezida wa Sena Dr. Iyamuremye Augustin yagiranye ibiganiro na ambasaderi wa Qatar mu Rwanda ni Abdallah bin Mohammed Al Sayed ibihugu by'u Rwanda na Qatar bikaba bishima intambwe umubano wabyo ugezeho mu nzego zitandukanye ibiganiro byabo bikaba byibanze ku mubano w'ibihugu byombi binyuze mu nteko zishinga amategeko mu gihe gito yamaze mu Rwanda yashoboye guhuza ibihugu byacu byombi nanone agendeye ku nshingano yahawe n'umukuru w'igihugu cyabo bakaba rero baratumye n'ibihugu byombi bigaragariza ubucuti bwabyo mu bikorwa byinshi tukavuga nk'ibikorwa by'ubufatanye mu byerekeye indege gutwara abantu binyuze mu ndege sosiyete y'igihugu cya Qatar na sosiyete y'u Rwanda itwara abantu birafatanya ndetse muziko n'ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bugesera igihugu cya Qatar cyafashemo imigabane icyo kibuga rero nikimara kuzura kizatuma u Rwanda ruba ihuriro atari indege za Qatar gusa n'u Rwanda ariko n'indege mpuzamahanga zose zishobora kunyura mu Rwanda dufitanye ubucuti mu bucuruzi mu byerekeye gushora imari cyane cyane hariya imasoro mubona hari inganda nyinshi dufitanye ubucuti mu byerekeye uburezi hari gahunda yo guha buruse zo kwiga abanyeshuri bo mu Rwanda mu bukerarugendo n'ibindi byinshi tukaba twumvikanye ko n'ubwo bucuti mu bijyanye n'ibikorwa bya guverinoma twagira n'ubucuti hagati y'inteko nshingamategeko zacu zombi hakaba no kugenderana n'ibindi bikorwa by'ubufatanye tukiri mu nteko ishinga amategeko ariko noneho mu mutwe w'abadepite komisiyo y'ubumwe bw'abanyarwanda uburenganzira bwa muntu no kurwanya jenoside mutwe w'abadepite iravuga ko kuba hari amateka yagombaga gushyirwaho kugira ngo yunganire ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko ryo kurengera umwana ryo muri 2018 bituma hari uburenganzira bw'umwana butubahirizwa uko bikwiye ibi iyi komisiyo yabigarutseho mu gikorwa imazemo iminsi cyo kugenzura ishyirwa mu bikorwa ry'amategeko atandukanye harimo n'itegeko ryo kurengera umwana amwe mu mateka yagombaga gushyirwaho ajyanye n'iri tegeko rimaze imyaka itatu ritowe harimo iryagombaga gushyirwaho na Minisiteri y'Ubuzima rivuga ku buryo umwana ufite uburwayi budakira yitabwaho n'iryagombaga gushyirwaho na Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango ariko yombi akaba atarajyaho Depite Nyirahirwa agaragaza ko ibi bituma hari uburenganzira bw'umwana butubahirizwa hari iteka riteganywa n'ingingo ya 20 y'itegeko ryo kurengera umwana
aho bavuga uko umwana ufite uburwayi budakira yitabwaho. Iryo tegeko rero ryagombaga gusobanura ibikorwa byose kugira ngo umwana yitabweho, umwana wavukanye ibibazo uburwayi budakira ntabwo rirajyaho, ariko yatubwiye ko hari ubundi buryo birwanaho bwashyizweho. Uretse Minisante na Mije Prof, hari iteka yagombaga gushyiraho naryo ntirirajyaho, kandi iyo tuganiriye n'izo nzego baratubwira ngo mutubabarire ntabwo twabikoreye igihe nkamije Prof. Uyu munsi baratubwira ko hari umushinga w'iryo teka ariko utaremezwa n'inama y'abaminisitiri. Minisante yo itubwiye rwose ko ritigeze rinategurwa, batwijeje ko bitarenze ukwezi kwa 12 k'uyu mwaka mu by'ukuri rizaba ryabonetse cyangwa na mbere yabwo. Muri aka kanya ndi kumwe na mugenzi wanjye Jeannette w'ababyeyi. Jeannette, ukurikirana cyane inkuru zo mu nteko ishinga amategeko, wiriwe neza? Wiriwe neza Leonce. Ese ko n'ubundi yaba hariho amategeko yaragiye atorwa, kuki biba ngombwa ko hajyaho n'amateka yo kuza yunganira ayo mategeko? Iyo amateka atagiyeho bihungabanya iki? Nk'uko bivuze, amateka aza yunganira itegeko, kubera yuko itegeko rigenda ritanga imirongo migari, ariko hari ibintu rishobora kutageraho kugira ngo no kurivugurura bitazihuta, ariko amateka yo ashobora guhita avugururwa mu gihe bibaye ngombwa. Amateka rero aza yuzuza rya tegeko, ashyiraho cyangwa asobanura byimbitse uburyo rya tegeko runaka rigomba gushyirwa mu bikorwa. Nk'iri tegeko ryo kurengera umwana twari dukomojeho, niba ubwo buryo bwo kwita ku mwana wavukanye cyangwa se ufite uburwayi budakira bitarajyaho, nubwo Minisiteri y'Ubuzima igaragaza yuko hari izindi ngamba zafashwe, ariko iyo haza kuba hariho iteka byari kuba bisobanutse kurushaho, ku buryo na bwa burenganzira bw'umwana iri tegeko rigomba kurengera budahungabana. Uwanumbajije ute se iyo y'amateka atagiyeho bihungabanya iki, cyangwa se kwishyirwa mu bikorwa ry'aya mategeko bigenda gute? Rya tegeko nyine ntabwo rishyirwa mu bikorwa uko bikwiye cyangwa se nk'uko inteko ishinga amategeko yaritoye biteganyijwe. Gusa hari bamwe mu bakora ubushakashatsi, twaganiriye na Tom Murisa, ni umwarimu muri kaminuza ariko akanakora ubushakashatsi ku itegeko nshinga n'andi mategeko, aragaruka ku bushakashatsi barimo gukora n'ikibazo cyo kuba hari amateka adashyirwaho kandi yagakwiye gushyirwaho nyine kugira ngo yunganire amategeko aba yatowe. Ni nk'ubushakashatsi bwarimo bukorwa ku mateka yose, amategeko amateka yose yasabwe yuko ajya, ariko ntiyajyaho. Ubu bamaze kubona amateka agera nko kuri 40 yose amategeko yavuze ko agomba kubaho, ariko ayo mateka akaba adahari. Rero iyo iteka ridahari hari itegeko, bituma na rya tegeko gushyirwa mu bikorwa bigora, ishyirwa mu bikorwa by'iryo tegeko biba ridashoboka. Kadufate wenda itegeko ry'umurimo rivuga yuko hazaza iteka rishyiraho umushahara fatizo, minimum salary, wenda umushahara fatizo. Ubwo bikaba byumvikana ko umushahara fatizo, nubwo Minisiteri y'Umurimo yagenda igategura, ariko hagomba kubamo n'uruhare rwa Minisiteri y'Imari n'izindi minisiteri zose ziba zishamikiyeho. Bivuze ko akenshi gukora amateka aho bikunze kugora, naho wawundi ugiye gukora ishyira mu bikorwa wenda riba ritareba ikigo kimwe runaka cyangwa minisiteri imwe runaka, bigasaba ko zose zagombye ubundi kuba zakorera hamwe aho bitareba minisiteri imwe. Birumvikana kugira ngo ayo mategeko ashyirwe mu bikorwa, ariko nk'uko bikomojeho hari amateka arenga 40 ataragiyeho kandi yarakwiye kujyaho, kandi nyamara amategeko ubundi ateganya yuko bitarenze amezi abiri rya tegeko risotse iteka rigomba kujyaho. Birumvikana rero ko hari ikibazo, ngira ngo inteko ishinga amategeko ndetse na komisiyo ishinzwe kuvugurura amategeko bikwiye kureba icyakorwa kugira ngo icyo kibazo gikemuke. Urakoze cyane Jeannette w'ababyeyi. Turagaruka mu kanya gato n'andi makuru twabateguriye, ntimujye kure. Tugarutse ku bijyanye n'ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19, reka twerekeze mu karere ka Musanze. Turi kumwe na mugenzi wacu Robert Byiringiro. Byiringiro, wiriwe neza? Mwiriwe neza Kanzayire. Waduha muri make ishusho y'uko aho ngaho gahunda yaguma mu karere yifashe, ndetse n'uko biteguye gushyira mu bikorwa izi ngamba nshya zizatangira ku munsi w'ejo?
Murakoze cyane mu karere ka Musanze nka tumwe mu turere dukomeje kugenda twugarizwa n'abaturage bakomeje kwandura COVID-19. Hari abaturage ubona ko bari kubahiriza amabwiriza gukomeza kwirinda icyorezo cya COVID-19, ariko nanone muri gahunda ya guma mu turere ukabona ko hari ahitari kubahirizwa, kuko hari abaturage bari kugerageza kwambukiranya uturere bahuriye cyane cyane hariya uturere tuba duhura mu masangano. Abaturage bamwe bakavuga ko ari ikibazo gishobora gukomeza kubakururira icyorezo cya COVID-19, nk'uko bamwe mu baganiriye na televiziyo Rwanda bagiye babitangaza. Ingamba zikomeye, kuko guhera ejo turatangira kwiyorganiza ku buryo nibura nka saa kumi tuzajya tuba tumaze kuva hano mu isoko, kandi abakiriya batugana nabo turakomeza kubakangurira kugenda bahana intera. Ingamba twazifashe kandi turiteguye, kuko uru ni urugamba rutureba twese nk'abaturarwanda, kandi tugomba gufatanya na leta yacu kugira ngo iki cyorezo tugitsimbure. Tukaba dufite gahunda rwose yo kubahiriza amabwiriza yashyizweho na Minisiteri y'Ubuzima, twambara agapfukamunwa neza, kwishyurwa ku ikoranabuhanga, kandi natwe tugerageza kwishyura ku ikoranabuhanga. Kanzayire, abo ni bamwe mu baturage bano mu karere ka Musanze bagaragaza ingamba bafite ejo ku munsi w'ejo aho amabwiriza atangira kubahirizwa, ariko bakanavuga yuko banahangayikishwa na bamwe bagenda bambukiranya uturere bakajya mu tundi, kandi ari gahunda ya guma mu turere. Aka kanya turi kumwe na madamu n'umuremyi Janine, n'umuyobozi w'akarere ka Musanze. Reka tumwakire atubwire ingamba zihari cyane cyane kugira ngo abaturage bakomeze bubahirize gahunda ya guma mu turere. Ni iyihe? Ese ingamba z'ejo zihagaze gute kugira ngo buri muturage wese azubahirize? Murakoze cyane. Mu by'ukuri ejo turatangira kubahiriza amabwiriza mashya twahawe n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu. Buri muturage w'akarere ka Musanze yiteguye kuyubahiriza kugira ngo dukomeze twirinde iki cyorezo cya COVID-19 kitwugarije. Hari ingamba nshya zihariye dufite, nk'uko imirimo yose izajya irangira saa kumi n'imwe, hanyuma saa kumi n'ebyiri tukaba turi mu ngo iwacu. Ibyo turabifatanya n'abaturage, uretse ko twanatangiye ubukangurambaga, ariko n'ubundi kubibutsa ni uguhozaho no gufatanya ni uguhozaho. Ikindi kuvuga ko hari aho tugabanira n'utundi turere, hari abantu bajya gutegereza abandi bakanyura mu nzira zitemewe. Ibyo rwose turabifatanya na bagenzi bacu bo mu tundi turere, kuko icyorezo kiri hose ntabwo ari muri Musanze gusa, kugira ngo dufatanye urwo rugamba. Ari amagare cyangwa moto zijya gutegereza abo bagenzi, nabo dufite ukuntu dukorana neza n'abayobozi b'amakoperative, dore ko bose bibumbiye mu makoperative, kugira ngo dufatanye. Hari amabwiriza y'amakoperative, hari amabwiriza yo kubahirizwa ya COVID-19 ku rwego rw'igihugu. Ibyo byose nitubihuza ndakeka ko tuzabona igisubizo cyiza. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Kanzayire, rumva izo ni zimwe mu ngamba zihari akarere ka Musanze gafite, ariko twanababwira yuko bamwe mu baturage bakomeze kugenda barenga ku mabwiriza, bagenda banahanwa kandi bakigishwa, kugira ngo akarere ka Musanze gakomeze kazi imbere ko gukomeza kugaragara muri ya mibare y'abaturage bakomeje kugenda bandura ari benshi. Twababwira ko n'abacuruza ubu ngubu rero bamaze kugenda bashyirwa mu byiciro, uburyo ejo bazatangira kugenda barema amasoko kugira ngo ya 50% izubahirizwe. Turagushimiye cyane Robert Byiringiro. Murakoze cyane Kanzayire. Amakuru tukaba tuyasoreje aho i Musanze, aho batubwiraga uburyo biteguye kubahiriza ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Mu izina rero ry'ikipe yose yagize uruhare muri aya makuru, turabashimiye cyane kuba mwayakurikiye. Mukomeze kunogerwa na gahunda zitandukanye televiziyo y'u Rwanda yabateguriye.